Guys, buriya man, ni uko umuntu aba atibuka nyine nka kera akiri mutoya kabisa. Aka kanya ntabwo wakabaye uri kubabazwa n'urukundo, ujye kwa Makuza wiyahure, ujye mu muhanda witambike za Scania, imodoka nyine zimwe zifite uburemere bwa danger. Ibuka kera ukuntu wajyaga ubwirana n'agakobwa k'imyaka 13, 15, 16 na 17, ngo ngiye nkubuze napfa, ngo ngukunda kurusha mama wawe, kudahari sinabaho, ngo ngukunda kurusha uko ifi ikunda amazi. Ifi ako kanya wari uzi ukuntu ikunda amazi? Wari umuganga se ngo wakoze ubushakashatsi ngo umenye ngo ifi ikunda amazi kuri uru rugero? Oya nyine, iyo ni ya mikino y'abana nyine, imwe twajyaga twivugisha nyine. Ariko ubu aka kanya ntabwo wakabaye uri kubabazwa n'urukundo. Nese ko mutakiri kumwe, uwo mukobwa wabwiraga gutyo wabaye iki? None se wasanze agukunda kurusha mama wawe? Wapi kabisa, ntabwo yagukundaga kurusha mama wawe. Nyine ni ubwana nyine buba bukurimo ukuntu nyine ukumva nyine niwe niryo juru ryawe kabisa, ukumva niryo juru ryawe, ntabwo waba ahantu nyine watari, ukumva ntiwaba muri ubu buzima nyine mutari kumwe man.